Hashize amezi abiri amashuri afunguwe mu Rwanda. Hari uko rero bihagaze mu mashuri nyuma y'amezi abiri amashuri rero akomorewe. Nyuma y'amezi agera ku munani yari yashize abarimu ingwa barazimanitse. N'abanyeshuri amakayi barayahunitse mu kwakira nibwo leta ubwo n'ukwakira ku mwaka ushize leta yatangaje ko amashuri agiye kongera gufungurwa byabaye nk'igitangaza kuko abenshi bari bamaze kumenyera kwigira kuri za televiziyo na radio abisumbuyeho bakifashisha murandasi bakurikirana amasomo rero ministeri y'uburezi yaragennye muri ibyo bihe gusa nanone hari abari baraterereye iyo abandi baraterereye abandi kuko badafite uburyo bwo kuyakurikira ngo ni amasomo yatangagwa ku rwego rw'ikoranabuhanga. Iyo nkuru yitangira rero ry'amashuri yakiranwe yombi na benshi yewe bamwe bakundaga ishuri amezi bari bamaze batiga yaberetse ko ari ingenzi cyane. Itangazo rya Ministeri y'Uburezi ryo kuwa 13 kwakira 2020 byagaragazaga ko kuwa kabiri ugushyingo 2020 ku ikubitiro hagombaga gutangira abanyeshuri bo mu mashuri abanza biga mu mwaka wa 5 n'uwa 6. Kuri iyi tariki kandi hatangirira abo mu yisumbuye biga mu mwaka wa 3, wa 5 n'uwa 6. Hagombaga kandi gutangira abanyeshuri bo mu mashuri y'ubumenyingiro bari mu mwaka wa 3 n'uwa 5 ndetse nabo mu yinderabarezi bo mu mwaka wa 1 n'uwa 3. Ikindi cyiciro cy'abanyeshuri bagombaga gutangira igihembwe cya kabiri ku wa 2023 ugushyingo. Harimo rero abanyeshuri biga mu mwaka wa 4 w'amashuri abanza nabo mu yisumbuye biga mu mwaka wa 1 wa 2 n'uwa 4. Bakigenda rero abantu bibazaga niba bizahita binanirana bakagarurwa mu rugo hadateye kabiri. Benshi bari bafite impungenge bumva ko kubakurikirana ngo bubahirize amabwiriza yose neza bishobora kutazakunda. Nyamara ahubwo baragiye bariga birakunda hashira icyumweru bashira hashira ukwezi ntikwaba kumwe ngo birorerere kuri ubu amezi kugira amezi riramaze kugera kuri abiri. Kandi biragaragara ko noneho nta mpungenge abanyeshuri n'abarezi baramenyereye kwiga muri ibi bihe bidasanzwe barabyakiriye. Bamwe rero mu bayobozi b'ibigo by'amashuri baganiriye n'ikinyamakuru dukesha inkuru bavuze ko muri rusange aya mezi yagenze neza gusa hari hakigaragara imbogamizi zimwe na zimwe zikeneye kwitabwaho. Izo mbogamizi rero zagarutsweho na bamwe muri bo ari uyu nguyu witwa Umurerwa Jacqueline uyobora groupe scolaire Kanombe iherereye mu mujyi wa Kigali. Yavuze ko muri aya mezi abiri nta mbogamizi zidasanzwe abahuye nazo. Abanyeshuri bitabiye ishuri ndetse bigaragara ko mu myigire nta kibazo bafite kandi amabwiriza yo kwirinda arubahirizwa neza. Ati nta kidasanzwe kimbogamizi twayo nacyo byose twabonaga nta kibazo ku bigendanye n'ubucucike twebwe kugeza ubu nta kibazo dufite. Umubare w'abana dufite birajyanye n'ibikoresho dufite n'ibyumba dufite. Hari abanyeshuri bataraza ko bo mu mashuri y'incuke n'ibyiciro kimwe cyabanza ibyo byumba rero turabyifashisha bikadufasha. Umuyobozi rero wa groupe scolaire Saint Joseph Kabgayi ni mu karere ka Muhanga Akimana Innocent we yavuze ko muri rusange batagowe no gusubiza abanyeshuri mu rugo mu murongo mwiza wo kwiga no kubahiriza amabwiriza. Gusa ngo hari abahuye n'ibibazo bya mikoro byatewe n'icyorezo hageragezwa uburyo bwo kubafasha. Yagize ati imbogamizi ubona zihari ahubwo ni zijyanye n'iki cyorezo nk'ukuntu cyashegeshe sosiyete. Hari abana ubona bafite utubazo twa mikoro, hari ababyeyi batashoboye kuzuza ibikoresho by'abana bikenewe ku ishuri. Turasaranganya rero tukababanira muri ubwo buryo tukagerageza kureba ko ubuzima ejo n'ejo bundi buzahinduka. Umuyobozi rero wundi w'ishuri rya groupe scolaire Bungwe ni mu karere ka Burera Habyarimana Jean Damascene yavuze ko yamezi abiri atabagoye cyane nkuko babitekerezaga amashuri agitangira, ariko ngo byabasabye imbaraga nyinshi cyane rero nk'abarezi. Imbogamizi rero kuyubahirizwa ry'amabwiriza yo guhana intera. Ubwo hitegurwaga ifungurwa ry'amashuri, Minisitiri w'Uburezi Dr. Uwamariya Valentine yatangaje ko hari ingamba zitandukanye
zashyizweho zagombaga kubahirizwa igihe amashuri azaba yatangiye, zirimo nuko abanyeshuri bagombaga kujya ibihe ndetse no guhana intera mu buryo butari busanzwe. Minisitiri Uwamariya yavuze ko kandi nta shuri rizemererwa gufungura ridafite uburyo bwo gukaraba intoki ku bana, kandi byanze bikunze nta mwana uzemererwa kujya ku ishuri atambaye agapfukamunwa. Nyuma y'amezi abiri amashuri atangiye, henshi byagaragaye ko kubahiriza amabwiriza yose byaboroheye, ariko icyo guhana intera kiba ingorabahizi. Umuyobozi w'ishuri rya Groupe Scolaire Cyinteko riherereye muri Gisagara, Nyirategura Gertrude, yavuze ko imyigire y'abanyeshuri muri rusange yagenze neza muri aya mezi abiri ashize, gusa ngo baracyafite imbogamizi z'intebe bituma kubahiriza guhana intera isabwa bidakunda. Yagize ati "Imbogamizi dufite ni iy'intebe zidahagije. Mu cyiciro cya mbere twabanje kwicaza babiri ku ntebe, hanyuma icyiciro cyatangiye kwa 23 Gushyingo, intebe bituma ziba nkeya, zirabura ndetse zibura burundu. Impungenge z'uko bashobora kwanduzanya byoroshye zo turazifite kimwe n'abandi, kuko icyorezo kiracyari. No mu bigo rero by'amashuri aho abanyeshuri biga bacumbikiweyo, guhana intera byasabwaga ntibyabashije gukunda, kuko umubare w'abanyeshuri bari bahari basanzwe bose bagarutse, kandi nta hatarongerewe ibyumba by'amashuri. Wenda tugarukiye hanga iyi nkuru, urumva ko kutangira amashuri tewo abantu bose baribazaga bati aba bana kubahozaho ijisho batangiye kubariza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bizoroha, ariko urabona ko ikirebana no kubahiriza guhana intera ari byo byagoranye. Ariko iyo ni ingamba, izindi zisigaye uramutse wazifashe, niba wakarabye neza intoki n'amazi meza n'isabune, wambaye agapfukamunwa kandi ukabikora kenshi, ndavuga gukaraba uko byagenda kose, ubwandu bwaza ari impanuka aho kugira ngo bube ubwandu waba witeje. Sinzi ikirebana n'itangira ry'amashuri tewo amezi abiri arashize, wowe urabona ute birebana n'amashuri? Urumva abanyeshuri bo muri b'incuke, amashuri y'incuke nabo primary hasi icyiciro cya mbere cy'amashuri abanza nibo batarajya ku ishuri. Nibyo wenda ababyeyi bavuga bati bizagenda gute, ariko bariya abana urebye bo ku bijyanye no kuba bakubahiriza ingamba baba bakiri abana, tujye tuvugisha ukuri. Abenshi no kugira ngo bubahirize izo gahunda byagiye no mu bihugu bitandukanye, ugasanga abana baregeranye barasabanye baragira gute kwanduzanya byagira, batizanyije udupfukamunwa, yabonye kamwe kabuze ari keza, byose baratizanyije barasangiye ibyo birayo. Nabonye nko mu bihugu bimwe na bimwe baragiye bavuga bati natwe reka duhere ku bakuru, abakuru birumvikana. Mu Rwanda rero birumvikana ko abakuru kubabwira no kubakangurira bo bahita babyumva. Ahubwo uribuka ko iminsi yashize byigeze kuvugwa mu Ntara y'Amajyepfo, aho byagaragaraga ko ku kigo bari baketse ko hari corona virusi, icyo gihe bavuga ko bagiye kubapima, bamwe batahaga bajya hanze, wenda ahangaha nuko batabigarutseho, ahangaha niho haragiye kubakabaza. Ariko uribuka ko nyuma batangiye kubahiriza amabwiriza ndetse bakajya bakora ishoboka byose kugira ngo babikore neza, n'abarezi bakabagira inama bakababwira, burya kubakangurira nabyo ni ikintu cy'ingenzi. Ntekereza ko kuba Minedike ifatanyije n'abarezi babigizemo uruhare cyane kugira ngo abana bagende barushaho kumva ko iki cyorezo ari icyorezo gishobora kwibasira abantu benshi kikanabica, kugeza ko n'umuntu utanavuga ko uburyo ibintu bya mbere ni ugutangira. Iyo bigeze hagati uragenda umenyera, bivuze ngo kwiga bariga. Hari n'abo duhura nabo mu nzira dutashye nk'abo muri segonderi bataramenyera gufata udupfukamunwa ngo batwambare neza, cyangwa ugasanga barabikora nk'ibikinisho. Njyewe nkunda kuvuga ko ikintu cya mbere burya ni uguhozaho, kwigisha ni uguhozaho, gukomeza kubakangurira. Urumva ikindi wenda nta mibare ifatika twari twabona n'uburyo mu mashuri byifashe nk'ibyo wenda minisante itangaza abanduye ku munsi, ariko n'abanduye baravuga ngo banduye, sibyo? Ntabwo bajya bavuga wenda ibyiciro by'abantu banduye inshuro nyinshi, niba ari abana, abenshi ari abakuru cyangwa abanyeshuri cyangwa hanaha, ibyo ntabwo babivuga.
niho icyo wenda ibyo ngibyo abanyamakuru bazakurusha akashatsi barebe niba muri aba bandi urahariho nabo mu rwego rw'uburezi abanyeshuri cyane cyane yaba abanyeshuri yaba abari muri nibyo bakayivuga ubwo nabaho mu rwego rwa wowe nk'umwari wowe nk'umunyamakuru byaguhishusho byo guhita igaragaza ese byifashe gute covid mu bijyanye n'inzego z'uburezi gusa amashuri agitangira ministeri y'uburezi yo yari yavuze ko nta na kimwe kizatuma amashuri ashobora kongera gufungwa kubera wenda ubwandu wa COVID-19 gusa kuvuga gutyo ubwandu uyu munsi buri kwiyongera icyo waruvuze kirakomeye kuba tutazi ko mu mashuri byifashe kandi amashuri amwe namwe arimo abataha abiga bataha banagaruka ku kigo wenda mu kigo imbere birashoboka ko abana babafata ukakomeza ukabareba wenda tutakomeza nk'inkuru y'iki kinyamakuru yo yerekanye ko ibintu ari byiza mu burezi ko abantu barimo kugenda bamenyera ubuzima gusa batunze agatoki burezi bw'abanyeshuri bwari maze igihe busa nk'aho bwari bwarahagaze ndetse burimo kugenda bugarukana none ku murongo ariko nk'ibijyanye wenda n'imbogamizi challenges zihari urumva mu kwirinda iki cyorezo mu rwego rw'uburezi rimwe na rimwe zimwe ntabwo bagiye bazerekana bisobanuye ko birasaba abanyamakuru gukomeza kugenda bacukumbura bashakisha bavuga kuko nk'ubu ngubu harakubwira ko wabaho abanyeshuri ibyo nakubwiraga usanga abanyeshuri bigenda mu muhanda baseka bakina hagati yabo udupfukamunwa batumanuye badushyize ahangaha kukananwa abandi usanga nta kintu bibabwiye abandi bagenda bafatanye ku banyeshuri bamwe na bamwe uri umunyamakuru ujye ubabona bisobanuye ko ibyo bintu nabyo nibyo ndi kukubwira kandi mu gihe kitari cy'amasomo bari guhura n'abandi bantu cyane mu mujyi wa Kigali komeza kwigisha kuki bagenda mu banyeshuri bafatanye rimwe na rimwe cyangwa abandi batambaye udupfukamunwa ese abo banyeshuri bo ntibarebwa n'aya mabwiriza ugasanga n'inzego zisanzwe ntizishobora no kubacyaha ugasanga abana bafite imyaka 13 14 baragenda bafatanye mu ntoki abandi agapfukamunwa bagashyize aha abandi agacunga no kuri imodoka ya polisi ihaciye hariya mu muhanda ukabona nibwo bazamuhiriye icyarimwe gukamba kandi wibuke ikintu gikomeye ku byiciro by'abana bakiri bato birashoboka cyane birashoboka 100% kwandura COVID-19 ku bana ariko wenda bisa n'wenda n'ibiri kuri 100% rito yo kuba abana bahitanwa na COVID-19 ariko twarabibonye hari umwana w'imyaka 10 wapfuye mu minsi yashize azize covid hano mu Rwanda ibyo ntiwabyishinga kuvuga ngo abana ntimwakwandikira ngo mukinabahitanye ariko igikomeye ni ngo wabonye ko n'ubushakashatsi bw'urwego rw'igihugu rushinzwe ubuzima RBC rwagaragaje ko abantu bari hagati y'imyaka kugera kuri 45 hagati y'imyaka ikiri mito aribo bandura kenshi ntabwo bahitanwa kenshi ariko baratuma baranduza cyane urabugaragaza ibyo bita symptoms ibimenyetso vuba ntibabigaragaza bituma rero banduza abandi bafite ibyago byo kwandura cyane bafite intege nkeya ugasanga ubwiyongere bw'ubwandu buriyongere n'ahahe rero ku birebana n'abana by'umwihariko abari mu mashuri ingamba ziramutse zidakajijwe ngo bahozeho be kwirara n'ubundi twabona ubwandu bukomeje kuzamuka cyane wenda abakiri bato ntibapfe ariko bakagishyira mu byago babandi bari mu byago byinshi byo kwandura.